shize hamwe ake agomba tozo rukundo shuti abateza matwi radio Rwanda mwiriwe mugiye gukurikira ikinamico Museke Weya mutegurirwa n'umushinga la Benevolencia Museke Weya ihita kuri radio Rwanda kwa gatatu no kwa gatanu saa 2:40 z'umugoroba. Ubushize Chantal nyuma yo kwakira ubutumwa bugufi bwa Gasore bumushinja kumugambanira ngo yicirwe mu nzira, umutima wari waremere wahisemo guhunga urugo. Nyirabandura yageragezaga kumusaba gutuza uko bakabivuze ko warose nabi burinda bwira mu gihe yahambira gutwangushye yari atunguwe no kwibasirwa n'umugabo we na nyirabukwe. Jya mu bandi we yari mu maboko y'ubuyobozi bugo akekwaho gushaka kwambutsa impumuro na bumanzi biribwa by'ibyibano. Ya nkubiri yari kwa Fidusi yahanganye na nyirandatwa na bagenzi be se yasize amahoro. Reka ntangire mwiyumvire. Nimusone ku rugi ntabwo hakinze. Ariko wagize ikibazo gikomeye kubugerera amasaha ukiri mu buriri mukecu. Bana banjye se nimundeke gusa. Mwaramutse. Ngaka gatebe shema. Mwaramutse mukecu. Uramutse batamure uwicara ku gitanda. Ahubwo se ukora mu cyumba ku muryango w'inzu hakinguye inzu yarayiranganye. Ni njye wakinguye mu gitondo cya kare. Nirukana imbwa zaramutse zimukera ku rugi. Niba ari izinkungurira rero zishaka kumfa simbizi. Imbwa se zihuye rero n'ubuzima bwawe mukecu. Mukecu, nuko ufite ibibazo ngo ushake gutabira ibi byongera. Njyewe nibyo bavuga byo gukungura numva nabyemera rwose. Ariko yemwe ngo gukungura ntibibaho. Buriya byose arimo nibizasiga ubusa shema. Ariko zikahara amaherezo ubanza gukungura bizaba ukuri. Titayambwa ibyo muzehe yarayabakoreye ndumirwa. Yewe nibyo ubarirwa iyo muhawe mwari kumirwa. Njye nahavuye numva umutima waturitse bitamenyera njisha ibandanda se. Yo, ihangane. Kumva ko data yandavura birambabaza. None se, byatangiye gute? Dore twabaye tuganira turaha, njyewe ritananyera njisha ibaje kunsura. Nuko? Batari ko nk'ubu wahaguruka tukajya kwa Nyirashyano Fidosiya tukamubwira ko ibyo arimo ari amahano ko wenda yatinya ikizakurikira akitandukanya na mbara ubukeye. Nuko rero mama mugiyeyo nawe urabyumva. Gusa nyine tujyayo turi batatu twari twiteze ko Fidosiya twumva yubitse amaso mbese yajomye. Ntumbwire ko yabubahutse akabatuka. Aha akayoza afite hariya ngo nakanwa mwabana mwe yadututse. None se muzehe w'icyo gihe nawe yari ahari yumva Fidosiya abajoga mungana na nyina. Aha ibyambaro ubukene nabyo byaje ari ishyano ryegereka ku byo twari tumaze kugusha. Nacyo cyanshegesha umutima cyane. Ubwo Fidosiya tugaraguraga nk'agatsima k'imbwa mbara ubukene yakwitsamure aho yari yihishe. Ariko mana yanjye mukecu naho rwose wari ufite umutima ukomeye. Mana nafite mbahisha n'ubundi kintu byaraguye. Komera mukecu. Kubona mbara ubukeye mu gakabutura n'imvi zizinga zinze mu gituza byambabaje cyane. Byanteye nimba ntashobora kuzibagirwa kuri iyi si. Ihangane basi. None se unyumve byawe urateganya gukora iki mama? Maze kubitekereza ijoro ryose. Njye nsanga mbara ubukeye nawe atari we. Kuko mbere yuko Nyirashyano Fidosiya yadukino nta kibazo twari dufitanye n'umugabo wanjye. Niwe wamuroze rero ngomba kumujyana mu nkiko bakamufunga n'icyakwiye. Ibimenyetso bihamye tuzabikora nyuma. Kuba se yarabaye ikirimo arimo gitoroma kijya mu biboshye imfiziga ntibagiro ni ikimenyetso gito batazemera keretse niba iyo umuntu abaye umucamanza rwaramatwe. Njyewe rero uko byumva ugana urukiko byo turabivugaho rumwe pe rwose. Ariko ukarugana usaba gatanya utikiri batamuri nkasenya. Chantal se ko atavuga ntawe hari nyirabando. Yewe naherutse ateri pasi imyenda y'abana mu cyumba ariko yagombye kuba yarangije. Chantal! Chantal! Karame! Twarahe tuvuganye kuri telefoni numva asa n'utameze neza. Noi nayo nyiza hano ngo murebe musuhuze nubwo nawe ntari nguherutse. Ese ko wampamagaye ntumbwiye icyo washakaga kumbwira n'ikinyirabandu? Se ntiwamenye ko Mukahirwa yadusuye? Aje. Ntawuze ngira ngo uratwumva tuvuga. Reka ntabyo nari numvise. Amaze akanya rero.
Ura mukahe. Uraho neza Shanta. Ego mana. Shanta. Karam. Ko hanitse amagufwa yo mugatuza se nyabo. Nyirabando. Karam. Shanta ru yararya. Mukahirwa se. Harura mu mfasha umubwire ko agomba kurya. Njya ndeba. Ubona ari ahantu kuri. Ubundi akajya kuburira gahirima akiyorose. None se ufite ikibazo cy'Shanta. Mukahe. Nibirebere sinzi uko nabivuga. Ko ntuzi uko wabivuga? Wabivuze se uko bije. Muri make ndareba ibyerekezo byanjye mu muryango nashatsemo nkabibura. Ubwo se ushatse kuvuga iki? Ubagurukiye icyarimwe baramwikomye none byamuteye guhangayika bikomeye. Ahubwo no kumuba hafi naho ubundi mu gihe gito aradusigira imfubyi. Bajya kukwikoma se byahereye kuki Shanta? Bahereye kuki se nyine? Ko nanjye nakizi ko aricyo kinshengura umutima. Bose barahagurutse barahagaze bamushinja kugambanira agasore agakubitirwa mu nzira. Ego data wambyaye. Yes? Ntabwo byageze se? Kandi mukahe. Nibyo bintu hari icyo mbizi y'Imana impane doraho turaha. Umva nkugira inama rero. Wegerageza gutuza. Ubundi uganiye na gasore kuko ndumva ari wepfundo ry'ikibazo. Hari uko Shantara atagize se mukahe. Ikigaragara ni uko wagiye gasore mu matwi yamuhindanyije umutima ku buryo yazinutswe Shantari. Naho byageze se kandi? Ubwo uzi ukuntu ejo yafatanyije na mabukwe bakanuka bakampindura umwana. Yo. Mukahe. Ndashavuye. Birumvikana. Ndashavuye byo gupfa. Nguko uko umubona yarakonkobotse rero sinzi amaherezo. Umva nkubwire rero. Wegerageza kwishyiramo ubutwari wumve ko nta mvura idahita. Sibyo. Ubundi nanjye ngiye kugerageza kwinjira mu kibazo nkure na gasore muganirize. Rwose urakoze kandi Imana izakugenda imbere. Nuko tururimi. Jamuwa, ndakwishimiye ko njya kukubona wari kuriro haza neza. Donati se, ndaje nyine murambona. Njye na Donati na Gafarasi rwose imitima ni wowe yariho dutegereje kujya kuko. Kandi pole ni ukuri Jamuwa. Murakoze cyane bavandi. Muri iyi bahasha kandi harimo nk'akaguru kamwe k'inkoko uze kukavuvura wewe. Yo, murakoze cyane ni ukuri ndishimye. Aho uri kuvuye umenye yazira ndahagaze ubwo zitagukye bagije ishosi uko biri kose ubuzima urakomeza. Ariko se Gafarasi ujye umenye imvugo iboneye dore nibyo nkora nkubwira. Si ugira ngo ibyo Gafarasi avuze bihanye n'ukuri sinashoboraga kwagwa Dona. Nukuri rwose. Ikintu uvuze uri kujya mu bantu. Bangaburaga se nibura. Cyakora kuko warakonkobotse. Ugomba kuba kuko warateseti bikomeye. Aha, mpande, byabaro wariraye. Ndababwiye ngo kuri ndi rero narindimo nta kuntu aba naratakaje nibura imyaka itanu y'ubuzima bwanjye. Ni yose se. Ariko ntuhangayike kuva wakurekuye n'ibisana mu kwezi kumwe ndumva nta kuntu utazagukabika. Usibye ko iyo bagufata kimuntu ari inyamaswa nibyo byajyaga kuba bitangaje. Se nk'ibyo se. Ariko se jya mu bantu sinkwanga urabizi. Ko numva ushyigikiye Gafarasi uvugishije ukuri urumva wari kuba ufunzwe bakagufata nk'uri muri hoteli. Aho mu mbari tubwizanye kuri icyo kibazo. Kandi ibintu byo gusigiriza mwitira ibi byiza nibyo bibyorora. Ariko ibyo mvuze ni ukuri kuzima nuko udashaka kubyumva kubera impamvu zawe bwite Gafara. Kuki wumva ari impamvu zawe njye nyine ari? Kandi abanyabugwa ari ikibazo kuri twese. Wagira ngo ufite icyo ukura mu guha ubavugira wirengagije ububi bwawe. Ni uko bataramwibasira ngo yumve uko bimera se. Wamurete se. Nyamara wowe n'abandi mutumva ibyo muhora mbabwira. Muzamenya ko nari umuhanuzi ntakibari. Yego. Ariko noneho. Mutaki turimo. Wagiye he se Gafara? Abanyabugwa baranyirengeje. None se kuba ntinyuka kubwira bene wacu kuri abandi batababwira simba nishyira mu kaga. Abanyabugo banciye urwaho se bandebera izuba. Ni uko utabizi rero cyangwa ubyirengagiza. Ariko ikibazo ufite niba ringa iri mu mutwe wawe gusa ahandikira. Donati se. Nanjye ni nk'uko natekerezaga ariko birangira banyeretse. Ariko ntugakurize ibintu ngo ukabyege mu gute se. Icya mbere bajya kugufunga impamvu kuko warakekwaga. Ikindi bakugumanya igihe bari bakeneye kugushakaho amakuru nta kindi. Ariko ubura komeje dore. Ndakomeje nyine. Ese ubundi hagati ya mwene wanyu n'abanyabugo umva koko ukuri gufutwe n'abanyabugo? Si uko se, nadusubize. Uragira ngo umuntu mukuru nkanjye nzakurikira abanshishikariza imyitwarire itaboneye ngo nuko ari bene wacu se? Ibyo ntibyashoboka nubwo wateka ibuye rigatota. Ese Melody wagenze gaho tukagenda tuganira.
ubitekereza uzuko ntari nzi kandi ngubwira Fidusi icyambwe ariko ikintu kuye mu isoko yihutira kujya guteka muri iyo gikapu harimo akadahingwa ishinyagura yabese ari ibitambaro by'ameza nakoresheje mvuye kuzana wiriwe ariko ntabwo ubuze byose uranyihagije ko hari ibyo bikomeye se muko urakoze uko biri koze urumva ko ntari kujya aho abandi bari ntacyo abaretse uwakubwira rero ukuntu mubonye nagushakaga nibyo wanshakiraga iki se Melodie nzi iminsi ngutekereza nkumva hari ijambo rinjya ku mutima nkeneye kukubwira upfa gusa kuba udashaka kuntuka se ndatukana oya icyo nifuzaga kukubwira ariko bifate mu rwego rwo kukuganiza aha mugenzi wawe utakwifuriza bibi Melodie ibintu ugombye gusasira ushaka kumbwira ubwo ni ibiki ko nta impungenge Fidusi ni ku myitwarire yawe ubwo se bwa bukecuru bwanteye iwanjye ejo bwaje kukuro cangwaho ubuhe bukecuru se kandi bwaguteye iwawe ntacyo bwicyo washaka kumbwira urabona mbese ni kuri ububanye nambara ubukeye none niba tubanye tuza se ubanze bumve sinenda kumuguteraho ibitandeba ndeba hirya ko numva utareba ajya asa nk'ukwe niko Melodie urashaka guhindura iki ko numva wagiye gufata ugafata nk'ingona muko funga umunwa ni ryo jambo rikuntu gushaka kumbwira se ndabivuze nawe ufunga rwose inama nashaka kukugira nkayireka ariko ntukaba umunyamusozi ngo urakare gutyo Melodie urabizi ko gupfa kurakara ari umunyamusozi se icyo nashaka kukubwira numva mu byo ukora no mu myitwarire yawe ukwiriye kujya ureba inyungu z'igihe kirekire kurusha iza vuba ariko sinumva icyo ushatse kumbwira Melodie none se Fidusi ndakumva urujya uzirikana ko uri kumwe n'umwana muto ariko umaze kumenya ubwenge ku buryo ibibera mu rugo iwawe bishobora kuzamugiraho ingaruka se afite ikibazo cy'ukuyacutsa w'ukwe nkabukwanjye Fidusi nyamara nyamara iki se ariko none se Fidusi kizaba yabona mbara ubukeye yaraye iwawe akanaharamukira amubwira ko bafitanye isano ki iyo baganira ko bitabura amwita nde tonto niko namubwiye urakoze hanyuma se umunsi yamenye ko batonto na ba mama batagomba kurarana bizagenda bite Fidusi oya wikwitse imitima mpi igisubizo Melodie ndakumva urashaka igisubizo ndagishaka pe ndakibuha umva rero nta mahoro ku buzima bwacu rero Karimanzi na Samson ku buzima bwacu rwose Karimanzi uteretse ikirahuri utakimazemo ituri kurikira ni wowe uyigura ubyumve aho naba ndenganye rwose nize hari ubwo twabanje kumvikana ku mabwiriza agenga imisomo usiwe na wasiwasi Karimanzi yewe ni njewe ugura mpaka gusiku yote yego rata Karimanzi ashira aragutabaye ihiga maye mu minsi ishize murabizi icyo amande kubera abantu banyamafuta uri ko fiyangira cyahubangana ariko wagiye wemera amakosa ko abantu bigira n'uma probleme ntuguyanga Karimanzi arasajya ava kwizima ko ari cyo kibazo agira iki Karimanzi wazize ubusa koko niko kivuga n'ukuntu wari uhitanye abantu wabagurishije amafuta urije ubuziranenge reka ibyo tubivemo twimwere ntabizi tugiye mu mpaka ntizarangira ahubwo se igitekerezo cyiza cyo kutohereza umugo wacyungutse gutakiriwe nari meze nk'uwamize ipasi yaka rwose impamvu ntayinzi ni uko muri iyi minsi twungutse bishimishije Karimanzi kwa hiyo ibyishimo ntibisangiwe none ubucuruzi nyambukamo ipaka bwaradusekeye ibyo rero muri iyi minsi Karimanzi sha rwose haba hagati ya Rusangi na Bugu ndetse no hagati ya Rusangi na Muhumuro na Bumanzi ariko na wowe pia wakwaguye ubucuruzi bwawe ukajya ugeza ibicuruzwa ibugumbwa na Karimanzi aha aho hantu rwose ibugo sakere oya oya rwose sigiye kwa sababu gani se uvuze kuri ya Karimanzi buriya se umutekano w'ibicuruzwa bigane ubwo wawe yizera gutakiriwe ariko ibibazo byabaga ku mupaka byaragabanutse muri iyi minsi Karimanzi ubizi ni nayo mpamvu byatugendekeye neza tukaba turimo gusoma kapombe cyangwa nuko ibugo ari iwanyu wowe na bene wanyu mwagize ijisho murebana ibicuruzwa bitambuka nta nkunya kwije iryo jisho se yanaribanye nabo ku mupaka wa Rusangi na Muhumuro na Bumanzi Karimanzi sibyo se uko byagenze ahubwo ngira ngo ni bya bindi by'uko iminsi ubukayinga ase nane anaiba Samson unyumvise nabi nta wibanduza ki nashakaga kuvuga ko nubwo mu bucuruzi nyambuka mipaka hajya habamo ibibazo ariko iyo bigabanutse gato umuntu avana mwari
ni kweli kabisa. Ubundi so gira ngo iri ya nama iri hafi kubizahuza ubuyobozi bwa rusangi ubwa muhumuro na bumanzi n'ubwa bugo ibibazo ntizabicogoza karimanzi. Birashaka. Iri ya nama izakemura ibibazo byinshi. Kuhahirana bitera intambwe. Abacuruzi n'abakiriye. Babyungukire mu bya serie. Kandi wasanga karimanzi irayibundiye gusa adateganya kuzatanga ibitekerezo kugira ngo imyanzuro izavamo izabibereye bose. Ngo ngo iki? Nyamara wageze neza ko mu gihe cyawe kinini uyu munsi fiye kuva saa kumi n'imwe kugeza muri aya masaha ya saa mbiri ntikugiye kuko tutabanye nawe nubwo iminsi igira yayo maribo icyakora ngo kandi nari kuza gutana kubajije iby'amafoto yawe amaze iminsi acicikana ku mbuga nkoranyambaga amafoto yanjye amafoto yanjye se agenda ate ko ntayo nzi ubaye ntayo zi n'ukuntu ntawe yasize byanangaza amafoto yawe uri kumwe na Kambare uretse nkwereke nanjye yangezeho do ariko mwari mwemejeje neza biragaragara kubera iki suvuze gutyo ubuse birasaba ibisobanuro maribo none si umudamu akenyereye igitenge mu mabere umugabo yambaye isengeri uhumva iyo myambarire nta kibuze ariko kiginge afite umutima mu bw'Imana yanjye kiginge yaje ahangara komanga tugiye kureba uwo ari we abatangiye gufotora none ndebera n'ukuri kw'Imana Ayuwe. Awi. Yihayima. Ariko wabaye cyo koko. Eh? Ndashaka kumenya amafoto mwari bagamurangaye. Kuburyo yombi ntari mu mwangeze mu mutabizi. Iyo bidusaba sitagombye kudukura umutima udukanga. Ni mumbabarire kandi niteguye kubafasha gutuza ndi mbegamize igituza abakomanga ku bisusu nkuboza abantu. Eh. Gaho nyagira. Ah, igihaye. Eh. Sintongane nawe. Eh? Izira ratafiye. Gihaye, uranze. Ibeshyes. Eh? Ni ushaka amafoto hagara hano urebe ibindi by'inkayarembye biturinde. Wabishize muri ayo matwi? Inka yanjye. Nyamara ya mafoto arabeshyo. Bitavuga umwe. Harimo ibinyoma gusa. Kuki uzuvuze ko abeshya gihaye? None se ko afatwa nanjye nari mpari nafashe pose. Kuki ntayagaragara? Ugize neza kuvuga ko aruhari gihaye. Mbira fiyeta aho naje nturuka nje kureba ko mangaga ku irembo. Naho Kambari yaje aturuka. Ayinya! Ugurashaka ko ntavuga ko mwari mwahoze mugira gute? Ndiyangishye. Kunwa aya makuru se gihaye. Ndibiro ndara makuru se. Bari bore no yakubwiye. Ariko gihaye mamana yanjye. Ugaruke se hano mazumbone. Igisazi gusa. Suni bwije sinkuye kukureka nkatawa maribo. Sha urakoze n'ukuri. Icyakuru mbabere singuherekeza harakonje naza gusuhererwa. Oya nta kibazo maribo. Ubwo nahuta. Nyegekera hurugisha ndumva ntambaraga. Ubu nange ngiye kuba nirambitse. Yo, umuntu we, kamba nisohokera mu cyumba. Ye baba we, ibyamaribori n'uyu muntu wari wamwubikiriye mu cyumba se birarangira bite bakobwa bakowe naho ubutaha. Je maze kumva cyangwa ni Musagara Andrea. Ufite ikibazo cyangwa igitekerezo watwungura wakohereza ubutumwa bwawe kuri telefone igendanwa 0788883816 cyangwa ubutumwa ukabwohereza kuri internet kuri adresse ikurikira musekeweya@yahoo.fr. Ushobora kandi no gusura page yacu ya Facebook ariyo Musekeweya Rwanda. Kimwe no kwajya ku rubuga rwacu www.musekeweya.org. Kuri urwo rubuga kandi uzahasanga ibice byose byahise by'ikinamico Musekeweya. Musekeweya imuhumuro na bumanzi. Hakimitsi ngeme z'amahoro ntuzitangwe. Hari urwango ntizimera. Kubaha ikaze nshuti mwese muduteze yombi kuri uyu mugoroba. Turacyari mu rwunge rw'ibiganiro tugenda dukorera hirya no hino mu gihugu, aho twakira ubuhamya bw'abakunzi ba Musekeweya nyuma y'imyaka 15 igezwa kubayikurikira. Kuri uyu mugoroba Musagara Andrea aranyarukira mu murenge wa Gihango, ni mu karere ka Rutsiro mu ntara y'Iburengerazuba. Umukunzi bagiye kuganira aravuga uburyo Musekeweya yamufashije kubaka amahoro, cyane cyane aho yagendaga yunga ababaga bafitanye amakimbirane. Nitwa Christine
nyine umutoni wase ngiye natangiye kumva umuseke we ntago umwaka nawe yibuka ubwo abimuhumura bajya gutera abimanzi abimanzi nabo bakaza gutegura igitero cyo kuyango bajye kwishyura abanyamuhumura aho ngaho rero nagiye nkomeza gukurikirana amateka umuseke we yari uko nayumvaga nza gukurikira umugabo rutaganira ko yaje gufungwa ariko nyuma akaza kuva muri gereza yarahindutse akaza no gutanga ubuhamya bw'uko yahindutse nza no gukurikirana uriya mugabo witwa Gihayima ufite imbunda ivubura amahoro Gihayima yanyigishije ibintu byinshi cyane ku ruhare rwanjye menya ko guhuza impande zombi zishamiranye ari ikintu cyangombwa kandi cy'umumaro ubwo ndi ku ishuri abana bajyaga bagirana amakimbirane ibintu byabaye muri jenoside umwarimu akavuga ati ntago navugana n'uriya ntabwo narana n'uriya ntabwo nakwicara mu gihande kimwe nawe kubera ko bariya baratwiciye ugasanga n'undi nafite ikibazo cy'uko ngo bafungishije umubyeyi we ubwo rero njyewe nkabajyamo hagati nkabahuza tukaganira nkabasha kubereka yuko ibyo byabaye niba umubyeyi we yarafunzwe ahanirwa ibyo yakoze ariko we agomba kureba imbere akihuza n'undi kuko ari u Rwanda rw'ejo hazaza badahembeye ingengabitekerezo ibyo rero byaramfashije bikajya bituma n'abandi bana aho ikibazo cyavutse byananiye kumvikana bakavuga ati mureke twifashishe Mutoni adufashe ibyo bintu arabishoboye ubwo rero kubera museke weya ibyo byagiye bimfasha bigatuma mbasha no guhuza abandi banyeshuri bagenzi banje kumva museke weya ndi ku ishuri byarangoraga cyane ariko kubera ko najya mbwira abayobozi ko ariho nkura imbaraga zo kuba nahuza abanyeshuri n'abandi naragendaga nkamutira radio yaba ntayafite akantiza telefone nkumva byarangira nkongera nkayimusubiza nyuma yaho nkiva ku ishuri rero nabwo muri societe nyarwanda aho dutuye harabonabonaga bafitanye amakimbirane ko hari abamama babiri bavaga indimwe ugasanga umwe araza akamena ibishingwe mu muharuro w'undi ugasanga umwe arita undi inzoka undi ngo nidubi njye nkasanga umwe muri bo mbona ucishije amajya nkamubwira nti ntabwo icyiza ari uko wamusubiza ahubwo icyiza ari uko mwakwicara mukaganira nubwo uwo wundi ugira amahane atari yacururuka ariko mbasha kubunga bigashoboka umwe akaza akambwira ati rwose Mutoni uriya yampumukiye gutya bose nkabumva nkabasha guhoshya mu makimbirane yavamo n'intambara noneho no mu ngo z'ababyeyi bananiwe kumvikana n'abagabo hari ibyo batumvikanaho ngende umukobwa ntago nayo nashaka ariko nabo ndabaganiriza bakabasha kwiyunga kandi bagakomeza mu buzima busanzwe naho nasanga umwana afite ingengabitekerezo ariko kubwira nk'abandi bana ibintu bidasobanutse kumva rekwa ntuzasure kwa runaka ntibizagende gutya ndagenda nkafata umubyeyi w'umumama kuko burya ari gukorana n'umwana inshuro nyinshi nkamubwira nti ibi bintu bwira umwana ntago bikwiriye kuko abana n'u Rwanda rw'ejo hazaza ko none angashobora kuvuka n'ikibazo nk'ubu kimurera wa wundi wajya kumuhuza kumusura akaba ari umurera mujye mugira umutima wa kimuntu akaba ariko mbabwira mwemwe guhembera amacakubiri ahubwo mwimakaze umuco n'amahoro kugira ngo twamagane amacakubiri ahubwo tubibe amahoro ndashimira museke weya rero kuko yamfashije muri urwo rugendo na n'ubu ngubu kandi nkibikomeje kubera ko mwarangeze n'iruhande nkabona rukundo nkabona musagara ni ibintu binshimishije cyane nzakomeza gufatanya na Benevolencia aho nzayangira ikibazo nzajya mpamagara mu nyunganire murakoze ndabona uvuga museke weya ufite ubwuzu ese yiduhimbira akazi natwumve wayitiki museke weya kuri njyewe numva kubona izina nayita atari ibintu binyoroheye ariko museke weya ni urukundo rw'abanyarwanda ni umurunga w'ubumwe ku banyarwanda Arakoze cyane Umutoni wase kuri ubuhamya tanze. Reka tunashimira abari banditse bose tutabashe gusomera ubutumwa kubera iyi gahunda. Ibitekerezo byanyu byatugezeho kandi twarabishimye. Umukunzi wagenewe ishimwe ry'icyumweru ni uwitwa Mbarushimana Edouard abarizwa mu karere ka Ngororero intara y'Uburengerazuba. Abari baduteze yombi namwe turabashimiye. Mukomeze mugire ibihe byiza. Kuri mikoro mwari kumwe na Rukundo Charles Rwanga. Tingenge za mauru, uzitangwe, haru rwango tuzimera.